Ese wari uzi ko mu mwaka w'2022 82 bya interineti yakoreshejwe ku isi yose yakoreshejwe mu kureba videwo gusa? Ese wari uzi ko abantu barenga 2,600,000,000 bakoresha urubuga rwa YouTube buri kwezi? Ese wari uzi ko ubutumwa buri muri videwo bugera ku wo bwagenewe ku kigero cya 95% mu gihe ari kureba iyo videwo, bikaba bitandukanye n'ubutumwa buri mu nyandiko aho bugera ku wo bwagenewe ku kigero cya 10%? Ibi byose birashaka kutwereka ko tugeze mu isi y'amavidewo, twabyanga twabyemera. Bivuze ngo amavidewo muri ibi bihe tugezemo ni ingenzi cyane kuko agira uruhare rukomeye muri gahunda zacu za buri munsi, aho ayo mavidewo tuyakoresha mu kwiga no kwigisha ubumenyi butandukanye, mu kwamamaza ibicuruzwa na serivisi, mu kugeza ku bantu amakuru atandukanye, mu kwidagadura, mu kureba filime n'ibindi bitandukanye byinshi. Mu by'ukuri buri videwo yose ubonye, haba kuri televiziyo, kuri mudasobwa, kuri telefone yawe, iba ifite umuntu wayitunganyije kugira ngo ikugereho itunganyije neza, ari byo mu rurimi rw'Icyongereza bita video editing. Iyo videwo rero kuba itunganyije neza bituma iryohera amaso kuyireba, bigatuma atarambirwa, ndetse ubutumwa buyirimo bukamugeraho byoroshye. Bityo nawe nimba umaze gusobanukirwa agaciro ko gutunganya amavidewo, ari byo video editing, ndashaka kukubwira ko uri umunyamahirwe ukomeye cyane, kuko ari akazi gatunze benshi muri iyi minsi, kuko hari benshi batarabisobanukirwa cyangwa bakabisuzugura. Bityo nimba ushaka nawe gutangira urugendo rwo gutunganya amavidewo, dore ko isi ariho igeze, ndakwizeza ko tuzabigufashamo kuva kuri 0 kugeza ku 100 kandi mu buryo bworoshye, kuko hano imbere yawe hari amasomo twaguteguriye yo gutunganya amavidewo. Bityo ngwino dutangirane urwo rugendo.